Databuja tugushimiye umwanya mwiza w'igiciro, umwanya duhaye kugira ngo twongere tuganire n'abakunzi basobanukirwa Faith TV ijambo ryawe. Ndabizi ko hari abantu benshi bari aho baherereye hose hagiye hatandukanye, ndabakoretse kugira ngo ubane nabo bahe umugisha mu byo bakora byose, kandi ubahe gutekereza ku ijambo ryawe. Inshuro nyinshi duhura n'ibintu bigiye bitandukanye, ibishuko, ibigeragezo, rimwe na rimwe tukabiterwa n'abitwa abakozi b'Imana, ariko kandi nyamara tuzi ko ijambo ryawe ari ijambo rizima. Tuzi ko icyo wavuze ari ijambo ridakuka, kandi ntabwo igihe cyose wadusezeje ko tuzabana n'ibyiza gusa. Hari igihe twumva yuko ibyiza turimo ari byo byiza, ariko rimwe na rimwe ukatunyuza mu bibazo, ibigeragezo, kubera ko udukunda nyine turi abana bawe kugira ngo dutyaze. Bane n'umuntu wese unkurikiye ku channel yacu ya Sobanukirwa Faith TV aho ari hose, kandi nkamukoretse kugira ngo yumve asobanukirwe. Rero nawe ugiye kuvuga, simvuga ibyanjye ahubwo mvuga ibyawe kugira ngo ababyumva babashe kunyurwa nawe. Mu izina ryawe rero nsenze nizeye, amen. Ndabasuje rero bavandimwe bakunze basobanukirwa Faith TV, aho muherereye hose nkaba nizeye ko mumeze neza, ubuntu bwa data bukomeje kubana namwe mu byo mukora byose. Rero ikiganiro cyacu nk'uko mubizi channel yacu ibivuga ku ngingo zigiye zitandukanye, nk'uko mubizi, ariko uyu munsi naho tukaba tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Tukaba tugiye kuganira ku buhanuzi bw'ibinyoma. Murazi ko abantu benshi hanze aha ngaha ni abantu bakunda ubuhanuzi, uzasanga n'abakunda ubuhanuzi kurenza ijambo ry'Imana. Ugasanga ahantu havugirwa ijambo ry'Imana, abantu ntabwo bashaka kugerayo, ntabwo bashaka kujyayo. Ariko ahantu havugirwa ubuhanuzi ugasanga ni ahantu haruzuye, ugasanga imisozi n'imisozi yuzuye abantu, ugasanga abantu bagiye bava impande n'impande baje kumva icyo Imana ivuga, cyangwa se icyo Imana igiye kubaha, abigiye guhanurira, abigiye guha amaviza, abigiye guha amamodoka meza, abigiye guha abagore beza, abigiye guha abagabo beza. Ibyo ngibyo uzasanga ari byo abantu bavuga, ariko uvuga ukuri ntavuge ibintu bikurura abantu nka Yeremiya yajyaga ahanura ibintu biri byo ariko ugasanga guhanura ibintu biri byo ugasanga abantu barimwangira. Uhanura ibintu biri byo inshuro nyinshi uzasanga n'abantu ntabwo bashaka kumwumva, ntabwo bashaka kumva uwo muntu avuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko uje ukabakubita igipindi, ukabereka uburyo ki bagiye gukira, uburyo ki bagiye kubona amamodoka meza, uburyo ki bamwe bagiye kubona amaviza bajyana i Burayi, abandi bakajya Amerika. Icyo gihe barakurikira kabisa bakavuga bati dore umukozi w'Imana ufite amavuta. Rero nabagira ngo tuganire neza, turebe, dusobanukirwe, ejo natwe tutazagwa mu ruzi turwita ikiziba. Dore ko inshuro nyinshi babahanurira, abandi bakanabarya amafaranga yanyu, abandi kugira ngo bahanurire, bababwire ngo icyo Imana ivuze, bakabanza bakabahereza, mukabanza mukabaha utwanyu, mukabaha amafaranga, mukabatura kugira ngo Imana ibone kuvuga nyuma y'uko mutanze ibyanyu mwari mufite. Rero aba ni ingiye yuko tugiye kuganira neza. Ibyacu nyine bikurikirwa n'umuntu ushaka kumenya, umuntu ushaka kumenya, umuntu ufite inyota yo kumva no gusobanukirwa ibyacu n'ubyumva. Ariko umuntu uriho mu kigare gutyo gusa, ibintu byacu hano ntabwo rwose ayabyumva. Rero kandi mbibutse n'abashyashya kugira ngo muze gukora subscribe, mukore share, mukore like, mushyiremo na comment ku matopike yose murajya mushaka turajya tuvugaho. Ariko uyu munsi tukaba dutangiye topic igiye kuvuga ku buhanuzi. Iki ngiki akaba ari igice cya mbere tugiye gutangiraho, tukaba tuzagenda twiganiraho gake gake, twiganiraho tugenda tureba neza, kugira ngo ejo mutazagwa namwe mu ruzi murwita ikiziba. Ndatinze rero ndaza gusoma muri Ezekiyeli igice cya 13, ndaza guhera ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 9. Ezekiyeli igice cya mbere mpere ku murongo igice cya 13, ndahera ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 9. Aravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, umwana w'umuntu, uhanurire abahanuzi ba Isiraheli, bahanura kandi ubwire abajya bahanura ibyo bibwira mu mitima yabo ubwabo uti, nimwumve ijambo ry'Uwiteka, niko umwami Uwiteka avuga ngo bazabona ishyano b'abahanuzi b'abapfapfa bakurikiza ibyo bibwira kandi ari ntacyo beretswe. Yewe Isiraheli we, abahanuzi bawe bameze nk'ingunzu zo mu kidaturwa
ntimurakazamuka ngo mujye mu byuho byo mu rugo rw'inzu ya Isiraheli, habe no ku biziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'Uwiteka. Babonye iyerekwa ry'ubusa n'ubupfumu bw'ibinyoma, kandi baravuga bati niko Uwiteka avuga. Nyamara Uwiteka atari we wabatumye, ariko bemeza abantu kwiringira ko ijambo ryabo rizasohora. Mbese iyerekwa mwabonye si iry'ubusa? Ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma? Ubwo muvuga muti Uwiteka yavuze, kandi ari ntacyo yavuze. Nicyo gituma umwami w'Uwiteka avuga ati, kuko mwavuze ibitagira umumaro, mukabona ibinyoma, nuko dore ndabisabiye, niko umwami w'Uwiteka avuga, kandi ukuboko kwanjye kuzibasira abahanuzi babona iyerekwa ritagize icyo rimaze, bagahanura ibinyoma. Ntabwo bazaba mu nama y'ubwoko bwanjye, kandi ntabwo bazandikwa mu gitabo cy'inzu ya Isiraheli, habe no kwinjira mu gihugu cya Isiraheli. Namwe muzamenya ko ndi umwami Uwiteka. Aha ngaha baravuga ku bijyanye n'ubuhanuzi. Ubundi buhanuzi bwabayeho kuva kera, niyo mpamvu navuze ngo tuzajya tugenda tureba ubundi buhanuzi bwaje gute. Ni ukuvuga ngo ubundi kuva kera abantu bo bamwe bakabeshya ibijyanye n'irari ryabo, bakereka ibintu mu nzozi, ariko bareza bakaza kubeshya ngo Uwiteka Imana yabatumye, bakaza bakiringiza abantu bavuga ko ibyo bintu bari kuvuga ari ibintu bivuye ku Uwiteka, ari ibintu bivuye ku Mana, kandi ari ikinyoma cyambaye ubusa, atari Uwiteka Imana watumye, ahubwo aribo bitumye cyangwa se aribo bibwiye, noneho bakaza kubeshya abantu. Rero bigatuma abantu batega amaso bakurikiye ibyo bavuga, bazi ko ibyo bintu byavuye ku Uwiteka, bazi ko ibyo bintu bizasohora, ariko bikarangira ibyo bintu mu by'ukuri ari ukubeshya, bikarangira ibyo bintu bitavuye ku Uwiteka Imana, nk'uko turi kugenda tubona. Rero Uwiteka rero nawe ntabwo yigeze ashimishwa n'ibyo bintu aba bahanuzi bagiye bakora. Rero ari nabyo dusanga muri iki gihe cy'ubu ngubu, iminsi ya none muzi ko ikintu cyiganje, umuntu uba uzwi, umuntu uba wemewe, na wa muhanuzi uhanurira abantu akababwira ibigiye kubaho. Ibyo murabizi. Ari nabyo usanga abantu benshi bakurikiye, bakajya mu rusengero kubera ko umuntu ahanura, abandi bagafata ijambo ry'Imana kubera ko ryo ridakurura abantu, ahubwo ryo rikurura umutima. Rero kugira ngo babone uburyo bikurura abantu, bakazana igisa n'ijambo ry'Imana, barangiza bakarenzaho ibitangaza, bakarenzaho ubuhanuzi, bakavuga uko Imana ivuze, bakavuga icyo bagiye kuba cyo. Noneho wafatiranya umuntu warebera mu bibazo, wafatiranya umuntu uri muri iryo rari, agahita avuga ati koko nibyo, Imana igiye kuvuga, Imana yavuze, Imana igiye kumpindurira amateka. Rero ugasanga Satani arakuziritse. Rero uzasanga abantu inshuro nyinshi bizirika no ku buhanuzi, nta na rimwe bashobora kumva Imana. Kugira ngo bumve Imana ni ikintu kigoye cyane. Kubera iki? Barashaka Imana ivuga, Imana ibaha umugabo, ikabaha abagore, Imana ikabaha amafaranga, Imana ibaha ibyo bakeneye byose. Iyo niyo Mana. Rero Imana ibabwira uburyo ki bakijijwe, Imana ibagira abakiranutsi, uzasanga abantu nk'abo ngabo badakunda kuyumva, batayishaka, ahubwo bishakira Imana nyine imwe ibaha ibijyanye n'irari ryabo. Rero bavandimwe, wagombye gutekereza ukamenya ngo ese ubundi umuntu uri guhanura ninde? Niki agomba kumva? Ese umuhanuzi uvuye ku Mana nyakuri, ubundi yagombye kubanza kumpanurira iki? Ese mfite agakiza, narakijijwe, ndi umwana w'Imana? Ese niba ntari umwana w'Imana, koko nkeneye ibihuye n'irari ryanjye, cyangwa ahubwo nkeneye icy'ingenzi nkeneye n'Imana ishaka kumpa ni igihuye n'ijambo ryayo, ni igihuye n'uko Imana ibishaka, ni igihuye n'agakiza kayo. Abantu ugasanga ikizakwereka ko abantu bafite ikibazo, abantu Satani yababase, abantu Satani abashuka yitwaje ubuhanuzi, ni uko uzasanga abantu bajya kwaka
bajye gusaba Imana ibyo bagombye guhabwa nyuma. Ijambo niyo bavuga ngo mubanze mushake gukiranuka kw'Imana, ubwami bwayo no gukiranuka kwayo, ibindi muzabyongererwa. Noneho ugasanga umuntu si umukiranutsi, umuntu ugasanga ntiyizera Imana nk'umwana wayo, umuntu ugasanga umuntu yicira urubanza, aho kugira ngo agende agiye gushaka imbabazi zayo, Imana imugirire imbabazi, Imana imugirire ubuntu, Imana imugire umwana wayo, ahubwo akajya kwaka bya bindi bituma ibyo yakatse nyuma akaba ari byo agenda yaka. Rero icyo nicyo kintu abahanuzi ba Satani bakomeje gukwiza mu bantu, kubera ko baraza nyine bakaguha bagacurika ibintu, bamara gucurika ibintu wowe ukabitwara nk'amacuri, ukabitwara gutyo wibwira ko ari iby'Imana, nyamara ntumenye ko ari ibya Satani. Nta muhanuzi w'ukuri ushobora kuza wabura kuguhuza n'Imana, cyangwa se ngo akubwiriza wenda umukiranutsi aze akubwire uburyo ki ugiye kubona iby'isi cyangwa se bya bindi twavuze tuzongererwa. Aha ngaha rero hano twasomye avuze ngo yemwe Abayisiraheli we, yewe Isiraheli we, abahanuzi bawe bameze nk'ingunzu zo mu kidaturwa, ntimurakazamuka ngo mujye mu byuho byo mu rugo rw'inzu ya Isiraheli, habe no kubiziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'Uwiteka. Babonye iyerekwa ry'ubusa n'ubupfumu bw'ibinyoma, kandi bavuga bati niko Uwiteka avuga, nyamara Uwiteka atari we wabatumye. Ariko abameze batyo bemeza abantu, urumva, nyamara Uwiteka atari we wabatumye, ariko bemeza abantu kwiringira ko ijambo ryabo rizasohora. Mbese iyerekwa mwabonye si iry'ubusa, ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma. Rero utekereza ahantu nawe ukurikira ukurikira ubuhanuzi, ubanza umenye ngo ubundi aba bantu baba batumwe, ibyo bavuga baba babitumwe koko. Hano bavuze ngo babonye iyerekwa ry'ubusa n'ubupfumu bw'ibinyoma, kandi bavuga bati niko Uwiteka avuga. Urumva ibyo bintu, umuntu akazavuga ati Imana yambwiye ngo ubonye inzu, ngo haleluya, ngo Imana impaye inzu, ngo Imana niyivuze, yaza kuvuga ati akitaragaza ati Imana iguhaye viza, ati haleluya, ati Imana yihe. Bavandimwe mwitonde, akazavuga kwereka ukuntu Imana iguhaye umugore mwiza, ikakwereka ukuntu Imana iguhaye umugabo mwiza, ikakwereka ukuntu Imana iguhaye imodoka nziza, mwarangiza muti haleluya, ati Imana iravuze. Aba ngaba nabo ngo baravugaga, baraza bakabeshyira Imana ngo niyivuze, kandi atarivuze, ahubwo ari bo bagize gute, ari bo bavuze. Niyo mpamvu bababwiye ati rero bemeza abantu kwiringira ijambo ryabo rizasohora. Urumva, hano bavuga ngo mbese iyerekwa mwabonye si iry'ubusa, ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma, ubwo muvuga muti Uwiteka yavuze kandi ntacyo navuze. Urumva icyo kintu rero, namwe nubwo muhurura mugahoranya bitangaza byinshi, nyambona ariko n'abantu bakoresha ibiterane, hakaza abantu abaprofete bakomeye baturutse hanze, hari n'abaprofete ba hano iwacu, ariko ni iki bavuga, barababwira iki? Ubundi ufite igihamya cy'uko ari Imana imutumye, ko ataba yitumye cyangwa se atumwe na Satani, none akaza kukubeshya nawe ukagendera ku kinyoma, ukizera ikinyoma cy'ibintu bitari byo, ibintu batabwiwe, ibintu batahawe n'Imana, ahubwo aribo babyiha kugira ngo baze kuyobora ubwoko bw'Imana no kuyobora abantu b'Imana kuri Satani. Niyo ngo niba ugendeye muri ibyo, niyo ngo cya gihe wateye umugongo Imana, nuntu wayoberejwe, wahumishijwe amaso yawe kwerekeza ku Mana, ukayerekeza he? Ukayerekeza kuri Satani. Niyo bavandimwe, muri iki cya mbere turebye ntabwo nyine birasobanuka neza, ariko kandi nanone ni uko mwagombye kubanza mugatahura mukamenya ngo ninde uri kuvuga, ninde uri guhanura, ninde ngiye kwicara, ese ijya agiye kumpanurira ubundi ni Imana yakimutumye, ese nicyo nkwiye kuba nagahanuriwe, cyangwa hari ibyo nagombye kuba nagahanuriwe. Rero bavandimwe, muri iki cya mbere cyo kumenya no gutahura ubuhanuzi bw'ibinyoma, nkaba nigiye ko mwakimenya neza, hanyuma tuzakurikire ikiganiro cyacu cy'ubutaha. Rero ukore subscribe, ukore share, kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho. Ndaba ushatse no kunyandikira, wanyandikira kuri 0788366415. Ni Tadeyo, icyo Imana ishaka mwaganiraga. Bye bye bye.